mu buryo butunguranye cyane. Igisirikare cya Congo Fardc cyamaze guhamagaza ubufasha bwihutirwa buvuye Kinshasa ndetse no mu bindi bice bitandukanye. Indege ebyiri ziri mu bwoko bwa Boeing zamaze kugwa Igoma zizanye ibikoresho ndetse n'abasirikare benshi, bivugwa ko babarirwa byibura nko mu 600 baje gutanga ubufasha mu gace kitwa Minova ndetse na Nyanzare. Bivugwa neza ko M23 yahakoreye agatendo maze ubundi kereka igihandura abasirikare ba Fardc ndetse n'abafatanyabikorwa babo, ariko ngo bikavugwa neza ko igisirikare cya leta n'abafatanyabikorwa batigeze banyurwa ngo ku buryo kibashaka kwatangiza intambara iri seriye cyane ku rwego rw'uko babonye neza ko M23 ubufasha yahazanye nabo bukubye kabiri ubwabo, bityo ngo nabo bakaba bagiye kwitabaza abasirikare benshi ngo kandi bafite ubunararibonye mu bijyanye n'intambara kuko badashobora kwemera gutsindwa mbe naka kageni. Si ibyo gusa ariko nanone turi bwongere kuvuga ku ngabo z'Abarundi, ngo bivugwa neza ko zagarukanye ngo ubugome bukomeye ku kibuga cy'imirwano mu gace ka Rucurunga. Bivugwa neza ko ziri kwica nabi mu buryo buteye ubwoba ngo ku buryo ngo benshi bamaze kwibaza niba koko ari byo bikorwa bya gisirikare bimaze iminsi byigwaho n'abasirikare bakuru ku kibuga cy'imirwano, ariko cyane cyane ngo Abarundi ibyo bari gukora byo byamaze kuba gaterera nzamba. Turaje tubigarukeho neza gatanu ku kandi. Si ibyo gusa, bamwe mu basirikare kandi ngo b'Abarundi biravugwaho ngo kuba bataye imirwano bamwe bagatimbunda bakiruka ahandi mu gace kitwa Kibumba, ahavugwa naho izindi mirwano ngo zibitera ushuma ngo byageragezaga gufata ibirindo bya M23 muri operasiyo zidasanzwe za gisirikare zitegurwa kugira ngo hagende hameneshwa abanzi babo. Byose katuze tubivugeho gatanu kuri gatanu, nshuti yacu akadasohoka turongeye tugwa ikaze kuri uyu murongo mugari makuru agezweho aherereye hose. Nanone ngwino duhurire hano maze ukande subscribe ni kuri buto y'umutuku maze ukore no kunzugera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Nguha ikaze. Namakuru akomeye kandi yihutirwa cyane yatangiye gutohozwa byibura mu masaha 6 ashize, aho byamenyekanaga neza ko igisirikare cya Fardc cyamaze kwemeza neza ko kigiye guhamagaza ubufasha mu bice bitandukanye cyaba gifitemo ingabo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihugu kigari nk'iki ngiki. Byongeye kwemezwa neza ko Igoma musa himye gusa aribwo hagaragaye indege za gisirikare ndetse n'indege zisanzwe zitwara abagenzi zizanye abasirikare barwa byibura mu 500 ngo zikagwa zose zipakiye ibikoresho n'aba basirikare ngo baje gutanga umusada mu gace kitwa Minova ndetse na gace kitwa Nyanzare. Kugeza ubu kari kuberamo imirwano ikaze, bivugwa neza ko yabaye akasa mutwe ku ruhande rw'igisirikare cya leta, ariko ngo kigakomeza kwihagararaho ku buryo ngo kidashaka kugatakaza uko byagenda kose. Ubugenzuzi ndetse n'ibikorwa bya gisirikare biri kuhabera byose biri ku rwego rwaho ngo byamaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma. Leta ya Kongo ngo ntiyemera gutakaza aka gace uko byagenda kose mu gihe imirwano igikomeje, kuko bashaka kuko ariyo bwabaga bwose bakakigarurira nk'uko byakomeje gutangazwa muri operasiyo nyinshi bateguye ngo zose ziri guferinga kugeza ubu ngo kandi batabishaka. Kugeza kakanya bivugwa neza ko abasirikare bose mu bikoresho byabo bya gisirikare nubwo bivugwa ko imihanda myinshi M23 yagiye izikatinga cyangwa se ikazifata, hagiye gukoreshwa kajugujugu za gisirikare zigenda zimena abasirikare mu bice bitandukanye. Bivugwa neza ko biri kuberamo imirwano mu rwego rwo kugira ngo batange umusada ku basirikare benshi. Bivugwa neza ko bagutewe mu duce bakaburuka bavamo, kuko ngo zikajugujugu zifite ubushobozi bwinshi bwo kuzagurukira muri utu duce ngo kandi M23 ngo kuzibona nabyo bikaba ari ibintu biguye ngo kuko zifite ubwirinzi. Izikajugujugu za gisirikare zimaze igihe kinini zidakoreshwa ku kibuga cy'imirwano bitewe n'uko ngo bikanze ko M23 yaba arashinze ibitwaro bikaze mu gace kitwa Sake hejuru mu misozi ngari nabyo bihanura indege n'amadorone, bityo ngo bigatera ubwoba igisirikare cya Fardc kugira ngo cyongere gihagurutse indege ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare bikomeye bitakivugwa ku kibuga cy'imirwano. Mu gihe humvikana imodoka bya gisirikare ndetse n'ibifaru binini bigenda bimisha ibisasu mu bice bitandukanye. Twinjiye neza muri Minova, bivugwa neza ko M23 yahakoreye agasha gakomeye igakubita byeruye abasirikare ba leta bikarangira banahigaruriye, ariko noneho bakazamuka bageraho bitarutsiru naho humvikanye imirwano ikaze kugeza kuri aka kanya. Nayo bivugwa neza ko bahafite mu buryo bwuzuye ubufasha, rero ngo bwitezwe ko mu gace kitwa Nyanzare hagomba guhita hinduka ibintu bikomeye birimo kuba urugamba rugomba guhita ruhindukira ku ruhande rw'igisirikare cya leta. Bitabaye ibyo ngo abasirikare ba M23 bakameneshwa uko byagenda kose, byose ni ibindi biri kuvugwa ku bikorwa bya gisirikare. Ariko twinjire neza ku basirikare b'Abarundi mu gace ka Rucuru, bikavugwa neza ko nabo bari mu bikorwa byabo bya gisirikare muri operasiyo zidasanzwe ngo bahawe zo kujya bagwa gituma abasirikare ba M23 ngo bakabica urubozo ndetse bamwe bakanafatwa, nkuko bikomeza gutangazwa ngo bari mu bitero shuma ngo byagize uruhare rukomeye mu
mu kwivugana n'abasirikare ba M23 ngo kubwinshi, ariko nabyo bikaba operasiyo zateguwe ngo muri bimwe mu bitero nabyo bigomba gushegesha uyu mutwe nk'uko bikomeza gutangazwa. Ngo aba basirikare bahabwa operasiyo zikomeye ngo kandi ngari cyane zo gutesha umutwe ndetse no kujagaraza igisirikare cya M23 mu bice bagenzura ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hagamijwe kumva ko ngo nabo batekanye ngo mu byose bafashe ku butaka bwa Kongo, bityo ngo bagomba kumenya ku rugamba ruhari ngo kandi bari kurwana nabo ngo bategereje kugenda ngo bakuramo gahoro gahoro nk'uko bikomeza kugaragara. Gusa ku kibuga cy'imirwano bikomeza kugaragazwa n'iki gisirikare ngo ni bwicanyi bukomeye bw'indengakamere, kuko ngo hari abasirikare ba M23 bishwe nabi cyane, nabyo dudashobora kuvugira ahangaha, ariko byo bikaba ari amakuru atarigeze agarukwaho gatanu ku kandi. Ariko koko abasirikare ba M23 nabo ngo ntago baba borohewe mu bice bitandukanye mu bitero bagenda bagabwaho, nubwo bagenda bihimura ku basirikare bo bakerekana ibikorwa byabo bya gisirikare uko bwije n'uko bukeye, ariko ngo nabi bitero shuma bijya bibagiraho ingaruka zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, nibyo koko nyuma y'ibitero bikomeye byagabwe n'igisirikare cya Fardc ndetse na Sadec n'abafatanyabikorwa benshi bari ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, biratangazwa ko inyanzari byahabereye byatumye 23 itifata umwanzuro wo kuza kugaba ibitero Igoma, mu gihe batangaza neza ko bafite ubushobozi kandi n'imbaraga zabibemerera Fardc itahagarika ibitero biri guhitana abaturage, ndetse ngo n'ibibazo bikomeye biri gutezwa n'intambara bari kugaba, mu gihe batari gutekereza neza ku bice 23 igenzura uburyo kiba byuzuyemo abaturage n'ibikorwa byinshi biri gusenywa ku rugero rutigeze rubaho. Si ibyo gusa ariko nanone hari inzobere ndetse n'abatasi bamaze gukora ubusesenguzi bemeza neza ko M23 gufata umujyi wa Goma byayorohera, kuko yamaze kuzenguruka ikaba ifite ibice binini, ngo kandi ngo n'utuyira dutoya twitwa panya dushobora guhita tuyigeza Igoma mu buryo bworoshye, ngo natwo tufitwe n'aba basirikare mu buryo bweruye, mu gihe bitakunze kuvugwaho rumwe ku birometero 28 gusa uvuye Igoma ukagera mu gace ka Sake kugeza ubu bidazwi neza ngo ninde ukagenzura ku ruhande rwa M23 cyangwa se uruhande rwa leta Fardc, kuko bose batajya bivuga neza ushobora kuba ufite aka gace mu buryo bwuzuye. Si ibyo gusa ariko nanone biremeza neza ko aho bita mugunga Igoma hari kuvuga ubwicanyi bukomeye kandi bushobora kuba gukorwa n'insoresore ziri gushaka kwigomeka ku gisirikare cya leta, nazo zishobora kubyazwa mu ndi mutwe mushya w'inyeshyamba watuma havuka ibibazo bikomeye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi byose bikaba ibibazo by'intambara byatuma Goma nayo ijya mu kaga gakomeye, mu gihe mu mpunzi ngo bivugwa neza ko harimo abasirikare biyoberanyije, ariko byose byakomeje gukorwaho amakuru akambaye kandi akomeye. Si ibyo gusa ariko nanone turi bwerekeze neza ikatari nye neza ibyo Perezida Felix Antoine Gisekedi akomeje kuganira n'abayobozi bakomeye bahurijwe hamwe kugira ngo barebere hamwe ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda n'uburyo intambara ya 23 irimo ishobora guhitagarikwa ku kanya. Byose katuze tubikugezeho gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye ku mutekano politiki ya diplomasi, inshuti yacu akadasohoka aho hose turungiye tugwaye ikaze ngwino nanone kandi sosuwe buri kuri utomo tukumaze ukuri no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Nguhaye ikaze. Benshi mwakomeje kugera ku kibuga cy'imirwano ndetse n'abari gutanga amakuru yihutirwa cyane ku makuru avaho biti Nyanzare, biravugwa neza ko amaze guhinduka umuyonga bitewe n'ibisasu byinshi biri koraswa ndetse n'ibibunda bya rongo artillery bikaba bivugwa ko byabyutse bihagaba ibitero bikaze, ariko aka kanya amakuru haturuka bikaba byemezwa neza ko hamaze kugwa abaturage benshi kugeza ubu bataramenyekana umubare, kuko hari amazu menshi yamaze gusenwa n'ibisasu binini bya muzinga biri kwisekura muri ako gace isaha ku yindi. Ariko si ibyo gusa, biremezwa neza ko 23 ikimara kubona ibiri kuhabera yahise yiyemeza kongera kujya kugaba ibitero bitandukanye ku mutwe wa Fardc ndetse n'abarwanyi batandukanye mu gace ka Goma, ngo kuko ariho ari kuva ibisasu ndetse n'ubufasha bukomeye buri gutangwa, mu gihe ngo ibitero byose bari kubagabaho bitahagarikwa kuko ngo bimaze kubashegesha mu rwego rwa nyuma. 23 bivugwa neza ko ishobora ko yahombeye abasirikare babarirwa mu ijana cyangwa se 150 mu rugamba rukomeye rwo kuvana abasirikare ba Sadec ndetse na wazarindo muri aka gace hari kubera urugamba rw'imbonankubone ruri no gutakarizwamo abasirikare benshi ku bwinshi. Operasiyo yo muri Nyanzare yakajijwe cyane ubwo Fardc yageragezaga kongera kwisubiza aka gace mu gitondo mu masaha atandatu byiburashize, bikavugwa neza ko habere imirwano ikomeye yatumye M23 nayo bitagenda neza, nubwo byarangiye wazarindo ndetse na Fardc abasigbiyeyo babaye mbarwa bagasubira mu mujyi wa Sake kibuno mpamaguru, naho bari bategeweyo n'abasirikare ba M23 bari mu misozi miremire bari bagiye gutanga umusada. Biremezwa neza
neza ko 23 ibi byose yamaze kubona byayihaye isura nziza yuko urugamba rukomeje kumera, bityo rero ngo biyemeje gukora ibikorwa bya gisirikare byose bigomba gutuma Fardc imenya neza ko n'umujyi wa Goma kugeza ubu ufite, nk'uko abasesenguzi bose bakomeza kubigaragaza. Kugeza ubu abakomeza kurebera hafi uduce M23 igenzura kugeza ubu twaniyongeye, kuko twamaze kuba byibura 15 igenzura ku butaka bwa demokrasi ya Kongo. Baremeza neza ko ifite ubushobozi bweruye bwo kuba yarasa muri Goma kandi ntihagire n'umusirikare n'umwe ubacika, mu gihe amahanga atata baramaze gumiga itifatwa mu buryo bwihuse cyane kandi bibaye nk'ibyo bitambushi, kuko ngo ibintu byamaze gukomera kurushaho. M23 irabarirwa byibura utuduce, mu gihe nayo ikomeje n'izindi operasiyo zihambaye kandi zikomeye zatuma ngo hababazwa abasirikare bose kugeza ubu bari kwiha ibikorwa bya gisirikare byo kubarwanya mu buryo bweruye. Imugunga naho kandi hano muri Goma neza neza werekeza cyaravugwa abasirikare ariko batazwi neza b'insoresore ngo bashobora kuba bari kwigomeka, bakanga ko igisirikare cya Fardc gitambutse ibimodoka bakanafunga n'imihanda n'ibindi bikorwa remezo bya gisirikare, ndetse bikanavugwa neza ko n'ubwicanyi buri mu nkambi nabwo bwakomeje gukaza umurego, mu gihe ngo bivugwa neza ko hari abaturage bashobora kuba batunze imbunda mu bihe bitoroshe nk'ibi ngibi byaho. M23 nayo iri gukora iyo bwabaga bwose kugira ngo irebe niba yakizwa n'ibitero bikomeje kugaba ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko mu bice Fardc igenzura kugira ngo bikize intwaro nindi cyane zishobora kubarimbura mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande